Inda ziri he? Njyewe maze igihe ryamana n'akavumu. Si wese ubiteraga, si Mfite wowe amezi ubitera. 2 nawe None arabizi. None ukubwira ngo uri ubwo niba ari wowe, niba ari kunyirukana se, ngenda njya he? Kavumu. Mubinyisabira. Ugiye kugira inshingano nk'iz'umugabo, ahubwo kabanza nkwereke akantu. God have mercy upon us. Nuko ungana, mbega ibere! Reba hano. God have mercy. Hekuramo umuntu wambaye ubusa. Mwana, reka tukarebe. Mwana, ibyo bintu bya reba do. Mwana, reka tukarebe abwo. God have mercy. Bikuremo, bikuremo. Oya, subiza inyuma, subiza. Gusa nkaza urukwabiro wagereka kwirwa, ubwo se urukwabiro wabaye. Urukunsi kamera. Ongera turebe. Uko? Ingombye ukwara. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Uwo muhungu we baramubwiye ngo se ngo waseka ngo iminota 12 ngo uri guseka. Umukobwa muje gukora iki? Kumangura amavunja. Turebe aho yahanduye. Ninjye nayo ndi kumuhanda. Turebe aho yahanduye. Si umbwiye ko yari ari kurwanda amavunja? Turebe aho yahanduye. Ndabona hari hano yahanduye. Zana ndebe, zana ndebe aho yahanduye. Arebe. God have mercy. Kuvuze ko twari turwandura. Niba ari wowe bimpatiraga, ubwo wewe uri kumva atari nk'aho ari wowe yiteye, njye uri kumbwira ndafata inshingano gute? Yarayifashe ayishyiraho, arayihindura ikijyamo. Ni nawe wayishyizemo bwa mbere. Kavu. God have mercy. Wirirwaga ahangaha uri kunkonsoma, nta mazi wamvomeraga, nta cyombo wanguriraga, nta mavuta wanguriraga. Ngaho hama hamwe rero utangire kugura imyenda y'umwana no kugura Nese amapampa n'ibiki byose. Usibye iyicarubozo n'ubugome. Icyo rubozo ugera kwiciriye uruhe rubozo? Ubwo uri gufata umuntu utashobora kuvoma amazi, Kuki washoboye kuyimushyiramo? gukora ikintu na kimwe, ukavuga ngo azashobora Nyine kuki inshingano z'urugo. washoboye kujya gukora ibindi byose? Ni njye se wabishoboye? Ko ari nka nawe rero wanereye iyo, unereye iyo, nawe ansamira iyo wanereye, ayinsamiye iyo ahita ayishyira. Njye nabyutse ingofero iri mu maguru, noneho ikabutura yo nari nayigize nk'ingofero mu mutwe, bogisa nari nayambaye nk'agapfukamunwa, ahubwo noneho iri koti niryo nari nambaye nka bogisa, nihambiriye nyine ngira ngo niwe Hanyuma se uri wampambiriye. gufata ibiryo ugacurura, uri kumbwira ngo nituzimye amakara, umvaga yuko uri burohe muri icyo gisimu cyawe? Ibiryo ari byo ndi kumena Wafashe nk'amakara. isafuriya, kavuba intesha umutwe. Kuva wiyumva umeze ute se? Ubona urasa umeze wewe nk'umuntu unaniwe, bigenze gute? Komera cyane rero. Ese kandi ate yaturutse? Ntabwo twahamenya, ariko Ariko watuganiriza. ndashaka kugira ngo ndangire ku mumama witwa Muhoza, bari kumbwira ngo atuyemo muri izi. Mama bita Muhoza? Ngewe mama nzi witwa Muhoza n'ucuruza kantine hariya Nyarugenge. Nyarugenge, numva Nyarugenge amanuka hepfo, hariya hepfo. Mwana, reka. Hariya ku gaciro ko mu Bugesera. Aho ngaho niho rero hari mu Mwandangiye mwana. Njye ndi Kandi kukubwira. bambwiye ko ari hano muri izi. Hano hajya bahita gute sha? Aha ngaha se? Hano ni Musanze. Aha ni Musanze. Noneho ushaka Muhoza? Ndashaka Muhoza, umumabuja munini w'inzobe ukuntu nyine uteye nk'iki, ubu nabikubwira, uteye nk'ikidomo yicaye. Kumeze nk'umuntu uri gushaka guhita ko yihuta. Nshaka kugerayo nyine, nshaka kugerayo. Gusa nitukurangira bakadufunga. Ntabwo barabafunga, nawe se urabona ndi umutekamutwe? Mwese abatekamutwe baba banditseho. Mabuja we, reka kwihuta, we banza utuganirize mu buzima busanzwe nk'ukuntu wari wimereye nyine. Ubundi mu buzima busanzwe ukora iki? Njye man nanjye kumushaka ibyo nari ngiye kudiringa nawe mumfashije umuntu yazabagurira n'akantu ariko mukangeza. None se tukazirenga twebwe turi babiri, iki nta nubwo nkizi gutyo umbona. Wewe se ni wowe mubonye mbere? Witonda. Ni wowe mubonye mbere se? Neza utabeshye, ni njye nafashe amakara ndayatogosa nshiramo umunyu, usanga ndi kuyahekenya. None tuvuge yuko utanibuka yuko wankubise umunyu hafi no kumena amaso. Ibaze kubizi ko umunyu wica, ugafata ugatera umuntu umunyu mu maso. Nese ka nkubaze, njye mfite ikibazo, nabyutse ingofero iri mu maguru. Nje kubayo nzabatamo akantu. Urabona ko ubu gutya ndi kukuvugisha ndumye, sibyo? Ahubwo wowe nyine ntabwo ndimo ndagukoraho, ndi kugira ngo ngiye duhaye twihuze nkurangire aho hantu, sibyo? Nyine njyana kwa Muhoza mwana w'icyo. Mwana mwandangiye mu kanwa. Urumva rero mawe, sibyo? Jewe kwa Nuza, kuba ari kwa Nuza cyangwa kwa Muhoza, ninjye uhazi ndakujyana, sibyo? Mbese wanjyanye? Nemba nawe nkaraga akantu birangire nyine bigende. Tugende nyine, tugende nzafasikamo nabi. Hajya nta mwana wundi agira ngo mpite nkugezayo? Ntabwo mbizi. Uzi ko ari kwa Kavuna kazajya kumubwira ngo bafite umushyitsi ku muhanda, urumva ntumusobanurire. Ahubwo naza niba mudufashije. Mufasha sawa, urahazi wanjishiwe. None se icyo Kavuna ntabwo muzi? Utanyitambika nawe. Ejo bundi Kavuna ntabwo turi gukina umupira wawe ngaho ngwino duhangane. Wamushaka ajya kumubwira yuko wowe ushaka Kavuna. Ihute mwana, ihute. Ushaka umuneza musambana gusa. Imana imbabarire, Imana imbabarire ibyaha nakoze byose, Imana umbabarire, Mana umbabarire. Uri kubibwira njye ninjye Mana wanjye. Imana nakoze Ziba aho ibyaha. ngaho. Uzi ko nanyweye inzoga? Muri aho muri aho neza. Yego. Komeza uze. Uzi ukuntu wansebeje. Muri aho neza? Muri aho. Muri aho umeze mute? Turi aho, wowe? Nanjye ndaho. Ngaho. Natwe turi aho. Eh. Mwe mumeze mute? Turi aho, none bite kuri Inaha hano? nahe? Musoso wari warandangiye hano ngo ukeneye umukozi. Ni wowe ugiye kuza hano? Yego. Soso wuhe? Mbwirwa n'iki se ko wari wahaze? Ni karibu. Murakoze. Tambuka se ujya kumwereka iyo ajya gushyira ibintu. Ninjye uramujyana mu byumba, wamujyana mu byumba ukamwereka iyo arajya ashira ibintu, ukamwereka n'ibintu niba ari wuzaha aje kuba hano. Murakoze. Muho. Nashko, na nubwo ajya uhereza n'umuntu n'agahenge. None se ubona umuntu Umukozi tugiye kugira. None niba Gasoto yaragizanaga ubugoryi utekereza ko nari kumugumana ngo mumaze iki? Si wajya urareka ubundi nkabyikorera. Kuri ngaho aba ngaba ari bo baza. Ukabyikorera. Rwa rwana rw'ibisatsi mwirirwa muri kwererana. Utegeze ko mbona ari ibintu buri gukora. Ahubwo nje mbaga ndi gushaka kuba umwana mwiza, ahubwo nuko ari nk'ibintu nyine umuntu atamenye. Kuva umunsi wamenye kwifurira boxer no kumesa ibyo wambaye, uzajya uvuga ko Atangira mu cyumba. Kandi ujye kujya murararana hirya. Ndabasubira. Uri guseka urukwabira. Wagereka kwigwa ubwo se urukwabira wabaye. Urukunsi kamera. Uko? Njombye ukwara. Baratwica. Ewe, uwo muhungu we baramubwiye ngo se ngo waseka ngo iminota 12 ngo uri guseka. Ndaje. Amakara saha hari se? Hari make. Ntabwo ari buhishe. Tuzigira nk'igihumbi. Ntacyo mfite aka kanya ndakikohereza kuri fone. Wayaduhaye? Ndakikohereza kuri fone. Mufashe guhata cyangwa mbyihore. Abihate wenyine. Mbese nyine Ya. Sanze ko ngusoma no ku gahanga. Ayasha. Umva nyine ubwire. Uziko iyo ukoze ibyo bintu mpita numva nk'ubwenge. Ubwenge mpita numva bugiye mu bitsinsino. Umva. Umva nyine. Cyangwa bukajya mu Mva nzara. mubwira. Ubwo urumva nciye nk'inzara. Bwaba bigiye. Iyi ni nko kubona Mva nyine ubwire. inzu bakoropye. Mva ubwire. Reka tugende ari amakara. Urumva? Tuyagurishe. Naduhamagare mpabuja atwoherereze 1000. Tugikoze iki? Tujye kuyarira. Aho byaba ari nabyo, ndetse n'ubundi muhoza agiraga Ubwo nta amafaranga menshi. mafaranga ugiraga kugira ngo bigende bite? Agiraga amafaranga menshi ubundi. We ngo mama yaramubwiye ngo ikintu cyose ngo kizasaba ko nishima ngo azagikora. Ahubwo kamanze muri kaka. Nuko ungana, mbega ibere! Reba hano. Ehe, kuramo umuntu wambaye ubusa. Mwana, reka tukareba. Mwari ibyo bintu bya reba do. Mwana, reka tukareba. Ahubwo itonde. Toka satani! Ehe, bikuremo. Reba. Bikuremo, oya, subiza inyuma, subiza inyuma. Oya. Subiza inyuma ureba aho. Oya, ahubwo tukihutisha turebe. Turebe. Aho birenze, oya, wabikuramo. Oya mwana, reba. Ntabwo Reba nkunda hano. kubireba. Reba hano none, ureba. Reba hano, aramwunamishije. Reba. Mva ngwino nkubwire. Abazungu bafite Ngwino hano ubwenge. nkubwire. Mva ngwino nkubwire. Nkubwire. Haguruka mwana, nkubwire. Tujyane mu nzu nkubwire. Uretse. Ko muri cyagize. Cyahise kigira. None se? Cyagize. Ye. Kavuna mwana, ngwino w'intengo. Urabona biriya bintu tumaze kureba, wowe ari wowe wakwihangana. Ngwino nkubwire mwana. Kavuna mwana, kavuna. Kuvangira ibikorwa by'abantu bakuru, uri kuvangira. Ibintu uza guteza abantu, ibintu Nakubwiye. Kabubwira uwo muntu asohoke. Wahasi ibyo birayi nimba Mubwire bakubwiye asohoke. ati ibirayi, ibyo bindi uri kwikoreshwa, bagutumye ibyo ngibyo. Kuri umusazi uri gucuranga telefone hohe, uri gucuranga telefone. Nakubwiye azanye umukozi w'umusazi. Mubwire Ni umusazi wigendera, byari kuruta ukareka agatoto. Sibyo sinakubwiye? Kavu. Ntazi ko tujyanye niyambare nigendere. Kavu, bwira umuntu mwari muri kumwe asohoke. Wajya kumureba. Garuka, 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 garuka. Mabuja, wiriwe. Muraho, muraho, amakuru y'abi Zirangegerawe. Mabuja. Ngo? Wiriwe. Njye mukuntu utume nkubwira nabi. Umukobwa yambwiye ngo ashaka ko ngo muganira, ngo sinzi ngo ibintu Ibeshya ngo ashaka. urenze ibitse aho ngaho mpite mbiringanyiza. Kavuwe n'uyu mukobwa muvuye gukora iki? Kumandura amavunja. Mubaza akavuna Turebe. n'uzamu tuvuye. Turebe aho yahanduye. Ni njye nari ndi kumuhandura. Turebe aho yahanduye. Si umbwiye ko yari ari kurwanira amavunja? Turebe aho yahanduye. Ndabona hari hano yahanduye. Zana ndebe, zana ndebe aho yahanduye. Arebe. Wamweretse kakuvuze ko twari turi guhanura mu vuba kandi wanyoheje, ni wowe wanyoheje. Mabuja, nkubwire ukuntu byagenze. Kavuna niwe wa byose wabizanye, nta nubwo twigeze tuteka. Rata yambwiye bwa mbere yambwiye. Yanyoheje. Kavuna ni wowe wanyoheje. Njye ntabwo bino bintu nari mbizi. Rero nayo nsanzwe ndi umwana mwiza, ni wowe wanyoheje. Kavuna yakoheje? Yanyoheje. Hanyuma wowe? Mabuja, nafashwe nyine. Ubundi njyewe ibi bintu ntabwo nari nzi nyine, ntabwo ari ibyanjye pe, mubaze, byanananiye. Teta, byagenze Kuri gute? Byanananiye, mubaze, ni nk'aho ari wowe wabyikoreye. Teta, byagenze Najya gute? kukubwira ngo hari ikintu. Mabuja, reka nkubwize ukuri. Njyewe Kavuna yambwiye, byatangiye turi hano mu muryango. Ni ukuri kw'Imana, sinkubeshye, ntanakubeshye, nta nubwo ari nanone Subizi ko gusa. wadusize mu muryango. Kuva yagerana hano, kuva yanagerana hano. Bya bindi wasize utubwiye ngo dukore, nta bintu twigeze dukora. Byanatangiye na mbere. Kandi ndumva mfite ubwoba. Mbese wubatse urugo kare? Eh? Si Wubatse wabaye urugo kare? umugabo kare se? Wabaye umugabo Nta kare. nubwo ari na Teta, rimwe. nawe nizeraga, waje mbona uri umuntu muzima, ngiye kujya mfatikanya nawe, bakakuntakira, bakakumbwira ngo uri umukobwa muzima w'icyerekezo, kumbi niwe wagakwiye gukora ibi bintu. Njye Teta, naramubujije. ngukorera iki? Mbabara, witangira kurira ntaravuga, Teta, kuko ningira ikintu ngukorera biraba bibi. Mbabara, Kavu, garuka. Kavu, garuka, garuka hano mujye no kubirangiza, mwambara n'igitenge cyanjye. Teta, mbabara nturire, mbabara nturire, mbabara nturire. Izina ry'Imana, guhera mbere hose bigeraho numva noneho nanjye njya nyine numva ari njyewe, noneho ari njye, aba ari njye nyine noneho nyuma, ariko byabanje ari we. Teta, injira mu nzu, ufate ibyawe byose ujye, nkubone ugenda, nkubone urenga. Erega mabuja. Teta, mbabara, nkubone urenga. Nubwo uranyirukana, ntabwo ndi bugende, kuko si ubwa mbere tubikoze. Uko ndeba ukunda twite, mfite inda y'amezi 2. Ntabwo rero uri bunyirukane ngo ngenge ndagenda se, ndajya yewe? Uri kunyirukana, ngewe uri kubona ndi bugere ukora, ndi bugera, kandi Kavuna yaranteye inda. Ngewe ntabwo ari ubwa mbere cyangwa ubwa Izina kabiri. ry'Imana, wumve ibintu noneho byo kuzana byo kubeshya. Ntabwo ari ubwa mbere ndambaye na Inda Kavuna. zirihe? Ngewe maze igihe ryamana na Kavuna. Si wese ubiteraga, si Mfite wowe y'amezi ubitera. 2, nawe arabizi. None ukubwira ngo uri Ubwo niba ari wowe, niba ari kunyirukana se, ngenda ajya he? Kavu. Binyisabira. Ugiye kugira inshingano nk'iz'umugabo. Niba ari wowe wabimpatiraga, ubwo wewe uri kumva atari nk'aho ari wowe wayiteye, njye urukumbwira ndafata inshingano gute? Yarayifashe, ayishyiraho, arayihindura ikijyamo. Ni nawe wayishyizemo bwa mbere. Kavu, wirirwaga ahangaha uri kunkonsoma, nta mazi wamvomeraga, nta cyombo wanguriraga, nta mavuta wanguriraga. Ngaho hama hamwe rero, Habe na utangire kimwe. kugura imyenda y'umwana no kugura Nese amapampa n'ibiki byose. usibye iyicarubozo n'ubugome. Iyicarubozo ugera kwiciriye uruhe rubozo? Ubwo uri gufata umuntu utashobora kuvoma amazi, washoboye kuyimushyiramo? gukora ikintu na kimwe, ukavuga ngo Kuki washoboye kuyimushyiramo? azashobora Nyine kuki inshingano z'urugo? washoboye kujya gukora ibindi byose? Ni njye se wabishoboye? Kuri nka nawe rero wantereye iyo, untereye iyo, nawe ansamira iyo wantereye, ayinsamiye iyo ahita ayishyira. Nzi uri kubyumva nyine, mu izina ry'Imana, wumve ko iki bwa mbere numvise. Siba. Wasohoka umwo, wasohoka umwo. Ninasohoka turajyana, ntabwo nsohoka njyenyine. None ntabwo ari njyewe wayiteye. Umuntu utarafata irangamuntu atera inda. Ariko wafashe indangamuntu zo kugenda, wabaye mudomanyi. Mudomanyi wahe? Wadoma umuntu wenda ko ariko waba wamudomye kenshi, umuntu umwe wamudoma ukavuga. Icyo mudomye hakagira umusaruro uvamo. Kavuna agiye kuba papa, sibyo? Ngaho umufate. Izina ry'Imana, ntabwo nabyara umwana. Kava. Ntabwo nabyara umwana, ntabwo nabyara umwana. Ngaho mufate, musohoke mugende. Dusohoke tujye hehe? Fata umugore wawe mujyane. Tujyane hehe nyine? Fata umugore wawe mujyane, mugende gutunga uwo mwana. Urajya kumutungira mu nzu yanjye? Ariko masha, ngire kabutindi w'umuhungu ngo ni Gatoto, ngire kabutindi y'umukobwa ngo ni Teta, ngire kabutindi y'umuhungu ngo ni Kavuna, kavunika umutima. Ubwo si iriya myenda wanguriye, hari ubwo ndayijyana? Sindajyana akadomoro ko ariko natoraguye. Wabimenya. Reba ikariso yanjye. Kavu ntayo waguze. Kavu usohokanye n'umugore wawe. Madamu wambaye igitenge cyane. Wambaye igitenge cyane. Wabonije mabuja. Njye nambarana nawe. Ngo uyu mugabo Igipantaro cye kiriho amaraso. Ntabwo mperuka kuyifura. Umugabo afite imbaraga aragufura. Mabuja mbabarira. Vamo. Vamo. Vamo! Hey! Ikoti se papa yampaye. Gahabwa uburozi. Tambuka. Kuri cyungura! Ariko harimo ikibazo nyine. Nyine wowe hari ikintu utari kureba. Turajya he? Kajyanwe mu ruzi. Tambuka. Muko! Ikinzi wanyu bariho mu akazi nanjye nkuko nubundi nanjye iwacu twari twaraguhaye akazi. Mbabarira nawe ntabwo ndi bugusige. Ngewe ni gutura reba kuntu mabuja niba ari mabuja reba kuntu mushiki wawe arimo arareba. Waje tukagenda ukava aho ngaho. Ko rero nukuri nubwo murenganyaga abantu biriya bintu biraryoha. Kurikira ubwo buryohe rero imbesire.